Twongeye kubaha ikaze abakunzi ba Keza TV Show. Uyu munsi twabategura ikiganiro, ariko mbere y'uko mbabwira ngo twabategura ikiganiro, njye nitwa Shosiane Iradukunda. Ushobora kuba ugeze kuri iyi channel ari ubwa mbere utazi umuntu utanga ibiganiro, nitwa Shosiane Iradukunda. Ni njye dusanzwe tubana mu biganiro bigiye bitandukanye. Rero uyu munsi nabateguriye ikiganiro, noneho umva, ushobora kuba ujya ahantu ukavuga se wenda urukwavu rwokeje gute, rumeze gute. Naguteguriye video uyu munsi y'uburyo ushobora kotsamo urukwavu mu buryo nyine bw'umwigamo, cyangwa se mu kumutangizi ku muntu uri kubyiga uko barwotse. Ntago turahita nyine dukora bya bintu nyine, ukarwotsa rukaba rugaragara nk'urwo muri hoteli, kandi ari urukwavu wiyokereje mu rugo kandi waciye no mu nzira. Zoroshye cyane, zoroshye cyane. Ngiye kukwereka inzira zidakomeye ndetse zidashobora kukunaniza, kuko iyo uri kubyiga ari ubwa mbere ntabwo uhita ukora nyine nk'umuntu ubimenyereye cyane. Ariko ngiye kukwereka inzira zoroshye kandi ukabona resulta nziza, nka rwa rukwavu ujya usohoka ahantu ukarya agakwavu ukumva ni sawa. Nirwo ngiye kukwereka uburyo cyo rutegura uyu munsi. Rero mubane natwe, uze kubana natwe. Uri mushyashya kanda subscribe tugira ibiganiro byiza, kandi nawe uri kutureba ukaba utameze neza turakwihanganishije, ntabwo ko mu isi bihora. Ejo bishobora kuba bimeze neza, kandi turagusengera. Kuba ugeze kuri iyi channel ukaba wumvise iyi video uyu munsi, hari impamvu. Turagusengera kandi ahuri Imana ikorohereze. Reka dutangire mbere ko ibyo ndibuze kwifashisha. Ndaza kwifashisha uru rukwavu nk'uko muri kurubona. Noneho nze kwifashisha amagi, nze kwifashisha amavuta, nifashishe umunyu, nifashishe chapelure. Muri kuyibona ahangaha, ubaye utayifite ukaba kandi ushaka gutegurira ifunguro, fata n'umugati. Ushaka gukora chapelure mu mugati, ushaka gukora chapelure muri biscuit, icyo waba ufite cyose ntabwo cyatuma utabikora. Nimba utayifite ukaba ugiye kubitegura mu rugo, mpamagara nkubwire uburyo cyo ushaka gukora chapelure muri biscuit cyangwa se mu mugati, birakunda. Noneho ndasa kwifashisha n'aka karongo nk'uko muri kukabona, kugira ngo turusheho kubona resulta nziza cyane. Reka dutangire turukate, nitumara kurukata dushire mu mazi, turabanza turutogoseho gakeya, kugira ngo nababwiye ngo turaca mu nzira nk'aho nyine turi kwiga. Noneho tuzakora ubundi buryo bwihuse nyuma abantu batangiye kubyiga ari ubwa mbere bamaze kubona uko bikorwa. Tugiye kurukata, niturangiza duse nk'abarutogosaho gakeya, ubundi mukomeze mubane natwe. Ngiye gukata mbereke buryo ki biri bugende. Tumaze kuzikata nk'uko nari mbibabwiye, murabona ko rwa rukwavu rwacu tumaze kurukata. Noneho tugiye, murabona ukuntu nagenda ukata kugira ngo umunyu uze kwinjiramo, nicyo bigufasha. No ku mugongo urabona nagiye nkataho ku mugongo warwo kugira ngo umunyu uze kwinjiramo. Noneho tugiye guhita tuzishyira muri amazi yacu twateguye kugira ngo zise nk'izitogotaho gakeya, tubone kuzikuraho. Ndaza kubereka n'igihe ndibuze gukoreshereza iyi farini. Muze gukomeza mubane natwe, ndabereka igihe ndibuze kuyikoreshereza. Turambitse mu mazi ashyushye wa rukwavu. Noneho nitumara kururambikamo turahita dushyiramo n'umunyu mukeya kugira ngo bigendane. Turashyiramo umunyu ungana gutya, akayiko kuzuye kuzuye k'umunyu. Dushyiremo n'akandi igice kugira ngo tumenye neza ko zagiyemo umunyu uhagije. Noneho tugiye gupfundikira iminota itanu utekera ku muriro uringaniye. Itanu irabihagije kugira ngo duhite turukuramo, ubundi dukurikizeho izindi step. Zamaze ya minota yacu irarangiye, tugiye kuzikuramo kugira ngo noneho tuzinyuze mu birungo, mugende murebe uko tubikora. Noneho tumaze gutegura neza uko tugiye kubigenza, murabona ko hano dufite za nyama z'urukwavu, noneho ahangaha dufite chapelure, noneho hano tukagira wa mushongi wacu w'amagi. Noneho tugiye gufata izi nyama tuzishyire, tugiye kuzishyiramo ahangaha nk'uko muri kubibona ndi kubikora. Noneho muri ya farini yacu tuzishyiremo zose. Urabona ko ni ibintu bitagoye rwose. Tuzishyiremo, niturangiza kuzishyiramo tugiye guhita dufata cya kirungo cyacu, murakibona
Iki kirungo cyacu rero kugira ngo bigende neza tugiye kugishyira muri wa mushongi wacu. Niturangiza tubivange. Tugiye gufata dusukeho hejuru. Dusutse hejuru. Yasanya amasuru kwavu twashyize muri ya sorori. Hasi twibuke ko twamaze gushyiramo ifarini, noneho tugiye kuvanga. Urabona ko zahiye, reka tuzarure. Mwakoze kubana natwe rero muri iyi video y'uko ushobora kotsamo urukwavu. Urabona ko uru rukwavu rumeze neza, rwokeje neza. Naberetse inzira yoroheje umuntu wese ashobora kuba yarwotsamo n'umutangizi. Noneho ubutaha nzabereka uburyo cyo ushobora kurwotsamo mu buryo bwihuse, noneho ku muntu wamaze kubimenyera kugira ngo bidatera bitaza kugutera ikibazo ukaza kubona resulta utari witeze. Urabona ko rusa neza, muze kuryoherwa rero ni mu rutegura. Naho ubutaha njye na Shosiani iradukunda, naho muri fide itaha Imana ikomeze ibarinde.